Manuzi we, kuki wanyanze? Wese, kuki wanyanze? Ako ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Koko se? Cyane, njye mba numva umutima wanjye wicayemo. Wicayemo neza. Cyane. Ariko wizere yuko ngiye noneho ngewe ndanawicarira, nkongera nkanawurotesha, nkabona ishusho yawe, manuzi we. Ariko hari abakobwa bambwiye ko mukundanaga. Abahe? Barahari. Ni abakobwa nkundana nabo. Akubwira ukuntu usigaye ugenda unca inyuma, uri kumva, ugafatafata aho ubonye hose, se ntabwo nkuryohereza mbimenye. Manuzi wo kugira ngo nguce inyuma, naguca imbere, manuze. Uzi Urabeshyaga, ukuntu aho tugeze mu Manuze. gikorwa, ndakwemeraga. Urabona kwa kuneka robine ngo kwe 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 kwe, amazi yatangiye. Manuze we, kuki wanyanze? Wese, kuki wanyanze? Niko ngukunda. Nanjye ndagukunda, sinzi impamvu nyanga. Noneho ngiye kukurusha, ndagukunda bya hatari, ariko bizabona ko ngukunda. Cyangwa unca inyuma sha. Ntabwo naguca inyuma. Ah, abagabo b'ubu musigaye mubeshyaga. Ariko manuze we, wibuke yuko ko ngukunda. Urabeshyaga we, ntukajye umbeshya, jya uvugisha ukuri. Ni ukuri kw'Imana, Imana ishobora byose, ndagukunda. Uzi ukuntu ugiye ngukunda, mba Njye numva kose. umutima wanjye wicayemo. Koko se? Cyane pe. Koko se? Kabisa. Ariko ndagukunda. Ego manuze we. Nawe manuze we. Manuze n'amabere ya nyoko. Yes baby, bimeze gute? Bimeze neza, chéri. Umeze fresh? Cyane rwose. Ariko uri kumwanga ngo chéri, ariko umaze icyumweru nkuhamagara n'iminsi 6 nkuhamagara, ukanga kunyitaho. Ako chéri, ntabwo nakangwa kukwitaba kabisa. Kubera iki se? Kubera ko ngukunda. Koko se urankunda bya Cyane. Nyabyo? Pe, ndagukunda, umutima wanjye mba numva ari wowe gusa urimo. Urabeshya kabisa. Ntabwo nakubeshyaga. Okay, reka nkubaze, ese koko urukundo rwo muri ino minsi, uravuze ngo turi ba chéri, turi ba chéri koko? Sha, muri ba chéri pe. Uyu umva, urukundo rw'iyi minsi mba numva ari rwiza, kereka Satani nabigiramo uruhare akarwica, ariko njye mba mbona ari rwiza, chéri. Ese ubu koko urabona tuzashakana, tukaba umugore n'umugabo mu nzu? Umva, cyane rwose, Satani natabizamo ngo adutanye. Hari umuntu wavuze ngo abakobwa bo muri ino minsi, aho kugira ngo bakundane, ngo bakundana ngo na bwa bugabo bw'ubutinganyi. Reka se. Ni ukuri. Oya, reka reka reka, ni Big photo me. Bite? Cyane rwose. Cya gikombe, mana yanjye, ndavunitse we. Ah, ahubwo mfata kano gafuka kadahirira utako, kuko riravunitse, riracitse. Ejo bundi sinaguhaye akazi? Warakamaye. Ko nakubwiye ngo uyu mucanga nsange wawurangije, wawukuye hano, ko icyo wakunaniye? Ariko bose, aka gafuka kararemereye, uyu mucanga rwose uraremereye, urupima nka toni imwe aka gafuka kamwe. Aka gafuka niko kakunaniye? Kananiye bose. Ubu se sha, reba hano, amafaranga naguhaye uzayansubiza? Gusa bose, uri kumva nayakura he koko? Wumva nasi aka kantu gatatu na 30 wakana byakunaniye gusa, iwe ntibakugaburire. Ariko bose, ndarya, ndarya, ndarya pe, ndarya. Tujyane, njya kugushakira akandi kazi, uracyari umwana. Nkuteruza bino bicanga banamfunga cyangwa niko sha. N'ubundi leta ibonye ndi kugutereza umucanga ungana kuri bamfunga. Ibyiza rero, reka nkujyane ku ishuri, siko bimeze? Uko bimeze.